aho suriya suriya suri uri kuzamuka ndikubona ryo niwe ndikubona ryo nibyo hagarara none bo niwe guys dere nguriya sheriware sheriware dere aha mana yangi sheriwange baba ragenda gahoro genda gahoro kutagiye guseka kutagiye guseka bivuze ngo wahisunana mu babari uruki mubona genda gahoro cyukuro cyundarugutse cyane niko watinza ariko wari umuhunga guys babarira nuko ndagukumbuye cyane aho twari tubategereje dere ngaba narabigukoze narabigukoreye cyane narabigukoze oya sheri mubera nuko uri ku Imana mwabibonye guys mwabibonye mbabarira nuko nirehema na sheri we wawundi ariko se wagiye muhobere basi akiye kibazo wi mutama urabizi ariko ntabwo mbizi na muhobere mufata ariko wowe umuga n'uzi kubembereza umugore waramubabaje muhe na kabizo sha Gicho ngayisa mbira ngo se ngo twagiye mu cyumba banda mukocoye nyiki mara kumukocura rema ntago nenzi ko yahageze sheri wi nurire mbaba ndakwiyamye ubu sinabikubiye bidifu yaraka ndashiduka ndu ibaze nk'ayo magambo y'uburumo kwifata ukambwira ko cyagenze ubwo se ngo burumo kwifata oya nimurakare twavuze ngo tuvugishe nawe nawe wemereye yuko nawe wasomanye nande nawe ndamujyaka yabwa ngo niyaka ndamwandusha amafaranga nawe nishukisha udupeti mitsi mfata ngendena yaka wumfata This is Rwanda Paparazzi TV. Ikiganiro ni lifestyle nkuko maze kubimenyera. Uyu munsi ni umunsi mwiza cyane, ni umunsi ukaze. Mu subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV. Twiganire ni Vidi Frank nkuko bimaze kubimenyera. Uyu munsi rero ndi kumwe na Rehema. Rehema ngiye gukora ikintu bushize naberetse ikiganiro cya Rehema ambwira uburyo yatandukanye numushewe noneho rero ubu ngubu niwe tugiye kuba turi kumwe nawe tugiye kubahuza murabona ko turi ku muhanda tugiye guhuza Rehema n'umusheri we noneho tugende tuganire nabo Rehema amakuru yawe umeze ute urakomeye ndakubona wambaye neza muramubona ni Rehema wa wundi wacu bumenyereye niwe turi kumwe tugiye kubana nawe Rehema uyu munsi rero ni umunsi mwiza. Ni umunsi tugiye guhura na Sheri. Ni bisanzwe. Umunsi tugiye guhura na Sheri. Urabyumva gute? Ndi kumva ari bisanzwe. Urumva ari bisanzwe? Ko ntago nyibyishimira nka cyane. Nka mbere. Oya rwose wikarume. Mbabarira umwiza ukuri. Numubona uraza kumuhobera cyangwa umuhobera? Ntago mbizi. Ntago bizi? Ntago mbizi rwose. Ndamwere. Ariko ndagushimira hagati aho ngaho ko wanyemereye ko mbahuza. Kandi arambwiye ngo ari kuza. Nukuvuga ngo naza kuza ntumuhe amakese rwose werekanemo ukuntu sinzi ko ndubishobore oya wihangana uyu ni Rehema muri kubibona mukande subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV hanyuma twiganirire nawe ndetse n'umusheri we mukanya araje niwe dutegereje reka dutegereze gatoya turebe ko aza kuza hanyuma turebe ahantu turi bwicare tukaganira nabo ndumva ari byo Rehema mbabarire ntunkoze isoni basi wiyumanganye umwereke ibyishimo ndabishobora ntago mbizi ko ndubishobore okay reka tube reka ngwino kugira ngo tube tumutegereje hano tube tumutegereje turebe aho suri uri kuzamuka ndikubona ryo niwe ndikubona ryo nibyo hagarara none bo niwe guys dere nguriya sheriware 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 aha mana yangi sheriwange baba ragenda gahoro genda gahoro kutagiye guseka bivuze ngo wahisunana mu babari uruki mubona genda gahoro cyukuro cyundarugutse cyane niko watinza ariko wari umuhunga babarira mu genda gahoro guys babarira nuko ndagukumbuye cyane aho twari tubategereje dere ngaba narabigukoze narabigukoreye cyane narabigukoze
oya sheri mubera nuko uri kwimana komera mwabibonye guys mwabibonye cyumbabarira nuko ni rehema na sheri we wa wundi ariko se wagi muhobere basi akiri kibazo oya urabizi wi mutama urabizi ariko ntago mbizi ngo iki ntago mbizi nuko uri kwimana ubura ngo utabizi wallahi billahi nabyo nzi n'umushize yavuze katabizi basi muhobera umuhe na kabizo kugira ngo ba ngiriri muwe nari ngukumbuye se uwo mutima wo kugobera no gure gure je n'utsefira nagira mvuge se koko bubu rehima ndongenda kubona yari yarakwanze yambwiye ko yarakanye sha rehe wa mugiriye impuhe koko mbabarira mugiriye impuhe sha mbabarira n'ukuri ku mabyo yego kumana njumbi genze niko muhobera mufata ariko uwo mugano uzi kubembereza umugore waramubabaje muhe na kabizo sha guys ibi runo buryo muri kubibona batare kagiye gutera keya azi gutanga keya mwabibonye ibintu nako byoroye arabishaka kumubira akana arabishaka yabikoze se ngo zakabero oya cyane Lema. Nimuze tuzamuke tujye kuganirira ruguru hariya. Twicare tuganire basi. So guys mwababonye ni babandi ba ni Rehema na Sheri we motari. Reka tugende tuganire nabo twumve uko ndebe ko ndi bubunge. Nizere ko umujinya wa Rehema ugenda ugabanuka. Ariko byanze bikunze turaza kubunga ndibaza turagiye reka tugende turebe ahantu twicara tuganire nabo This is Rwanda Paparazzi TV yanabibabwiye ko ya ntego nihaye cyangwa si byo niyemeje nabikoze mwabibonye ni Rehema na motari we nibo muri kureba hano imbere ya kamera mwabonye urugwiro mwabonye Rehema ko yishimye mwabonye uko yakiriye umusheri wiwe so guys yewe nababwira nti ikiganiro ni lifestyle nkuko maze kubimenyera niwe tugiye kuba tuganira nabo mwababonye ko ko gahunda zagenze neza bagahoberana ndetse bakanasuhuzanya ariko hagati aho ngaho nibyo tugiye kuba tubabwira kano kanya tubabwire urabona ko urukundo ni rwose wa mujinya wa Rehema usa naho wagabanutse muta uraho cyane kabisa tu ndaho nyine eh ni bihe biba ariko Vic Frank umwaka mucha bro merci paye mwa kumeze ute yego ndakomeye bro cyane kabisa umunkoreye pari tu umunkoreye pari uko nakintu mfitanga mba nkutera ngahe na 5k kimwe ya fanta aya na birenze musaza usari kondishimye cyane na birenze shatu badukumbura basifasha kaga Oya. Oya. Asi wala kajwe. Nayo kona kiri kwima ngo nyitware. Okay, reka tuganire noneho burakundana. Na urabizi. Wallahi arabizi amunda kuri. Okay. Nje mukunda birenze. Arana kuririmbi. Kabisa. Ya okay, mwabyumvise guys, nta bandi tugiye kuba turi kumwe nabo hano mu kiganiro lifestyle, nabangaba mureba ni Rehema ndetse n'umushari we motari bari barashwanye ariko n'ubu ngubu ntibariyunga nibyo tugiye kureba ukuntu gahunda zose ziza kuba zimeze Rehema umeze ute urakomeye wakoze kunyita kwitaba ubutumire bwacu kuguhuza na motari nzi ko mwari mumaze iminsi mwarashwanye ariko uyu munsi ni wane na ndabizi nubwo mutariyunga cyangwa ntarumva ikikuvamo ariko ndabizi neza ko ibintu bizakurikije ku ntebe imwe mwagombaga kwicara ku ntebe imwe nk'abantu mukundana mana ubu ni njye nifuzaga ko yakwicara nari oya mwagombaga kwegerana kuko nubwo byabayeho hari igihango mufitanye mata umeze neza ewana kabisa Rehema mwapfuye cyangwa we ntacyo uzi mbanze mbaze we kugira ngo akubwirize mwapfuye gusa njyewe reka mubwire icyo mwari mwarapfuye niwe njyewe Rehema vugisha ukuri ewana ndavugisha ukuri ndabona mwambariye n'agashakoshi ke niwe wari ufite icyizere aba yakimaye imbere cyane ubu nubwo aba yijijisha aba yita avuga ati mutari ku nkweto z'umweru n'amasogisi y'umweru Rehema ku
inkweto z'umukara za Adidas nibari amafose ya force nikabutura bose basa nabambaye amakabutura ngaho mbwira umusaza ngo mwapfuye iki kugira ngo numve nugira icyo ubesha ari hemara kunyomoza kugira ngo tubashe kumvikana agira umunwa ngaho mbwira byagenze gute genda vuga byagenze gute mbwira bro birukuri bintabivuga eh mubivuge mumena numuceri kugira ngo tubumve ari kumbabare nugeze urumana nageze urubanye nansi byinshi ndi ndumva nshaka kukameneraho agatanzania twagiye nimubwira abadukurikiye rero iwanga yesheri wangire ema ndamukunda cyane anamukunze birandenga yego numva n'insi numva n'insazi yego finally sinzi ukuntu nakasahantu gato cyane nari numwe mugenzi hano za Kimironko cyahantu mu gasare ndukuntu manutse ndavuga ati sinagiye gufata agacupa hariya mba ngubitanye nari kumwe nanjye na imbwa ngo ni yaka yaka eh kamwe kakagabo kagenda ukuntu kagira umuntu utamenya gahunda zako narakase mbona bakozanije yindi abantu bari kuryana iminwa live ibaza ibintu abantu bareba none wasangiye nako kamuhamagara dosundebe Mundevi. Ni agari wewe. Siwe? Nagari. Usiwe? Nagari wewe. Nagari wewe. Ukwere kase. Kani nabibone? Nagari wewe. Yego komana yaje. Nagari wewe. Ugoreho. Ugoreho cha witwaje. Yego ya. Yego. Naraba. Yakamushire hasi. Naraba bayi. Simwasomanye. Yakamushire hasi. Ibaze bakozanije hindi. Ubwo urimo urumva bageze mu gitanda byanyu ndagura. No, buretse gato. Gutari wewe. Yanwara uburyohe bwose. Bindikiranye. Yarambabaje mu kiganiro twakoze cyambere cy'ubushize navuze wavuze ngo iki njyewe naravuze motari naramutunguye ngo nta ngakire nashire motari naramutunguye ariko ndabijijisha motari reke uvuge ati jemba sheri wanjye itonde jemba naramutunguye njya kuwe ndafungura ku cyumba nsangara amwumvise yazuruma Kucho matanza afonzi, nasani nzuri kumwenani, chiraji. Chiraji yeso? Nini reka mubwi? Nasani nze uri kumwenani, reka kumanza kwikora kora mu maso ni wari nisoni. Ariko abagabo tujya tugera kwiheranje. Umajya bugera. Nanjye ndabivuga. Kwikiraho no kugusaba imbabazi bebe. Kuberako. Ndo bisina gusaba imbabazi. Oya. Byara narangiye. Urumva uhita umboroka abanyereka yukurakaye. Ibyo by'imbabazi. Yewe bidi Frank. We yaraje. Abaramamagara kuri telefone yageze mu rugo amamagara yageze mu rugo kuko yari afite urufunguzo ataraza yari ataraguhamagara ntabwo yari akaramamagara cye nagiye kumva numva umuntu arakomanze ku muryango w'icyumba kuko yari afite urufunguzo rwo yari yaciye muri salon se yari yahagiye ngo we yamamagara yageze muri salon nk'uko twicaye hano Wari uri kumwe nande? Nyine. Ese muvuge? Nayo ndi kumwe n'umuntu. Ninde? Ninde? Uyabona ubwari kubwira. Ariko uri kubona ko ibyo nakubwiraga ubushize muri cya kiganiro ko ariko kuri. Ariko nawe. Nanjye reka ni defend. Nanjye nageraga ngo nkwishyure. Unyihe. Narambabaje yasomanye na yakaneba njye ubwanjye. Njye nasomanye na yo. Njye ndeba bahirizanye indi mini. Iyo video ndayizi. Nawe urayizi? Ndayizi. Ndaguye igihumbi bidi. Iyo video ndayizi gihumbi. Umugore wawe yawe bitanu. Njye bitanu. Kugira ngo. Arabanza mbabarire. Tanu se ndi yashuga mami. Oya ntago ari shuga mami. Oya nyine umugabo wafatiwe mu cyaha nta jambo aba afite. Uriya muntu w'umwari muri kumwe ni umubitira umubitira mu gafuka ndabyemera. Oya nirahema. Ntago ari rehema. None se nyine ushaka. Ariko nawe warandakaje. Mana yawe. Urabyemera ko wasomanye na yaka. None se kuba narasomanye nawe. Emera. Emera. Wansanze nge nawe mu cyumba. Ya kwakinze nzi imbere yawe imbere yuko muza ari mwari mwabana ariko usomana na yaka no gusanga umuntu mu cyumba mwakinze none waje wakira gutyo wese wabwiye niki kubana oya wagira gutyo kabana none uwo muntu asohotse acenye yesunze none se shari gandiye umubaza ndi muri business ndi muri business yo gushaka kuva mu kintu cy'ubushoferi ndukuvuga ngo mushaka mu cyumba mwambaye mu yesume oya nese nese twa twambaye mu cyumba twese Mujye kugeza mu rugo naniwe aramamagara mwese bitemba mwe ni sawa Mucumba mwana kinze Oya dore ukuntu byagenze
No, no, bidi frak, reka mvugisha kuri kugira ngo ushire wanda n'imbabazi. Mbigenze gute. Eh, n'utavuga ne, ega, n'utavuga ubwizi kuri. Ariko na unyemerere, sibyo? Urambabarira, sibyo? Njewe This is lifestyle. Kana subscribe ukurikirana ibiganiro byacu kuri na comment share. Komeza, bari uvuze tere kuvugisha. Njewe mba nemereye kuvugisha kuri. Oya kamanikire mani zimfunguzo zikuba none se urazike oya zishyira mu ibi ni byacu byose ni umutungo umwe ni umutungo nta gari byacu twese reka nkire muri kofa wowe oya n'amafaranga oya reka menyere bag yanjye shirari reka nkire muri kofa ariko ubu ngo ntashaka kunza kugira ariko ni byawe y'abantu bakundana ibi byose kandi byawe y'abantu bakundana oya ndabizi uramunda nago oya itonde ndavugisha kuri twemereye kubabarirana uko kuri nyine kuvuga Ndabije kubabarirana. Kuri kuvuga. Eh, ndagushukuri sibyo? Banzu nyemere ni buri bumwe. Agasha koshikambare kugira ngo bibe bisane. Nagashiraho ngo arakambara se yakaza nyigashira ari. Oh itonde. Nagashiraho. Abagabo bimbeshu dore nuko ngo. Oya. None njewe rekamugishuka. Eh. Sabe nimbabazi. Urumva? Ndiye ko wenda uri bugira cyane. Mutavuga nk'ijambo rya kigabo burya nange birancanga iyo umuntu adasabye imbabazi ngo tubashe kujyana neza. Njewe. Mhm. Navuye mu kazi mbona message arambwire sheri nze musure njye natinze kumusubiza ariko yari iri wamamagara umunsi wose bona nari ndi mu kazi ncacanamo n'iki no guhiga amafaranga mvuga ngo umu baby kuza kunsura mba nyine verisoma na amafaranga mfite bwo nari nasazi akagira ngo wenda mba ndi mu bindi bindi none nje ngeze mu rugo ndeba message nsanga yamwe ngo nze kugusura ninda kumusubiza ako ka mwanya avuye muri douche numva umukobwa aramamagara okay arambwiye se jemba uri he ndamubwiye ati nje ndi mu rugo ngo nibwo nari mvuye muri douche cheri wirakara no nakubwiza uko eh bivuga bujya afite ingeso yo kurumana n'undumu Ndaje nduma mumba vugutse turyamye akambira mushikuri ko nda Ari yanamenye y'urukundo byo Yakoze kwibera Asko ngo nda gukora umukobwa kwibera urumva akahita nduma n'urumwe Oya je Simukije kuri Mbabarira Bidi Frank njewe naravuze ngo Muko wa mukobwa ndi mu rugo mukobwa baravuye se ko ndi epfo iwanyu nze ngusure Ndavuye se uransura Akaka mwanya ndahubye ariko nakibazo Ariko tukabuhingu twa tumaze imisi dufitanye bifu tutameranye neza kuri chat kuri njye kwibohora ndimo gusaba imbabazi ntabwo nago turi gutongana nakubwiye ngo nago nyenya ndya zuruma nawe n'uryo zuruma ubundi zuruma bishaka kuvuga iki zuruma ubundi akenshi na kenshi na nyine ni nk'aba bantu bakunda kugira iki amatiku amagambo bega bakarwara inzika inzika bakavuga ibintu bisa nk'aho bipfuditse bitajyanye n'ibyo turimo Sheri ndagusaba imbabazi yaraje nyine tu cishamo ka kandi kabaja mu mbandaga ndambandaga tureta ngafekenya wafekenya cyagaki sheri agaki ndashaka kubivuga neza akabirambura nkabyumva kare oya ngemeye gusaba imbabazi ngana ndashaka kubivuga neza nkabyumva kare okay njewe naravuze agaki naravuze ngo ndavuze ngo yaraje aza kunsura sibyo eh bigenda kugirango nyine kugira ngo nanyeze kugira icyo wowe yahisa mbwira ngo ese ngo twagiye mu cyumba mbanda mukocoye nyiki mara kumukocura rema ntabwo nenzi ko yahageze sheri wurire mbaba ndakwiyamye ubu sinabikubwiye bidufu yarakaye ndashiduka ndu ibaze nk'ayo magambo y'ubu urimo kwifata ukambwira ngo cyagenze ubwo se ngo burimo kumukocura ni muri akare kwavuze ngo tuvugishe ubwo burimo kumva nawe nawe wemereye yuko nawe wasomanye nande nawe ndamujyana yabwa ngo ni yaka ndamwandisha amafaranga nawe nashukisha udupeti mitsi ufatanye ngenda yaka umfatanye ngenda yaka twarikije Joseph ndamujya bitabijyaho urifata neza ukavuga nke yes reka twikomereza ikiganiro ni lifestyle nubwo turehema taba atishimye murabibona afite akababaro kenshi kubera inkuru zitari nziza arimo yakira kuri Bemba ziva kuri Bemba umushari we reka Bemba wari ukiri kutubwira wari utangiye kuvuga uti we ko nawe nayaka wati uyu kwayaka nawe byagenze ukunguka
baranange narabafashe ariko sheri unamuka wiraka ariko ambugari cyane twavuze ngo tuvugishe ukuri eh twavuze ngo tuvugishe ukuri wararaka nange narara Ema
yenda kudacyari kuri rehema wasomanye na yaka muhanye ndimi wige ntabwo bawagize uvuga uti umbemba wanje mutari wanje ibintu yabibona ntabwo wagize oya numvaga katari ibintu birebire wahanye uri n'undi mugabo cyane rwose nge numvaga katari ibintu birebire none aha noneho bemba genda n'ubundi abundi rehema jyaramonda simona bakubisa urushyi uya n'ubwo oya wimukubita wimukubita reka ceka sha oya mwihorere mwihorere ngo nta kintu byamubwiye umva kandi wumve wabumvishe bwa busirayi bwo kumurasa umva yewe icyo nshaka kumenya ni kimwe ubonye wakoze ibyo bintu kuki we wihutiye kumurakarira ngo ya ngo yamusanganye n'umugore kandi utarababonye basomane kubere mu cyumba hakinze ariko ibyo bintu ruko byumva naho umuntu akana we wasomanye we ko wasomanye we ko wasomanye we na yaka we na yaka mugahuza iki urimi none se reka njye mubwire oya njye we reka mubwire sibyo tandukanye ibintu byishiriye mu nzu utandukanye n'ibintu byagiye kumukara muri make we wakoze layi Guys, mwebwe muri Wose nyuma ya kiragi. Ntaje mwonje mugahura. Yakase. Uramugore. Uramugore. Uramugore nyine. Niba mbesha. Nanje najyaga kubimubaza. Njewe ndakubwiza ukuri kuva ni nakiragihe. Nungu niyo namuhamagara. Nanamuhamagaye kuri telefone. Yagira ubwo bwo kumfata. Ariko bemba. Yaramumagaye mubwira amagambo atari meza. Twanteranyije n'umugore. Naramubwiye ati njewe wamamagaye na gahunda twa dufitanye. Nubwo nakubwiye ngo ndi bugufi ngwino mu rugo umbwire icyo ushaka kumbwira. Ah please kuko yamamagaye mbwira yuko hari ikintu ashaka kumbwira. Yego. Uriya mugore acuruza ibintu byerekeranye na pièce de change. Kandi njewe ndimo gushaka kuva mu kintu cy'umumotari. Cy'umumotari ukishikorera akazi gafatika. Nigira muri mekanike cyangwa igira mu bintu by'imiziki nakoraga n'ubundi. Kenshi rakenshi ko abantu banze ibintu byo kubyina. Nisubira mu bintu by'umuziki. Kumotara nabyo bintu mo biragenda bitagaciro na za mubazi. Zamuwaze ejo bundi no byabaye induru. Turimo gukubitwa amakontroversation menshi cyane byo guhamo. Ndibabize ndumva ndiyahonga shugamami. Ntaye bundi se ntaye ryaguha wowe kutangira. None se wowe nago bikorera. Franga yawe meruka ntaye ryari. Umva uzi iyo ndimo kukureba nitondere ndabwira ngo ongera unyereke ifoto ya muri telefone oya winyaho ngo ngiye kugira ngo ndashobotse wabumvishe nagashobotse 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 wabumvishe n
ihema yarambiye ngo umunsi yambiye ko umunsi abasanga n'uriya mugore muri kumwe mu nzu naramubajije imvura yari yaguye hari izuba byagenze gute arambira ngo izuba ryarakaga noneho noneho jewe ndashaka kumbwira imvura ni imvura yagwaga cyangwa yari yaguye cyangwa n'izuba kugira ngo numve ko ushobora no kubutarana n'aryamanye naho ushobora kubara mu bibi genda kubwiza ukuri ndavugishwa idore nawe nguyo urabyibuka yuko ngiye nyigisoka nese mvuga ngo umuntu winjije urwondo hano mu nzu niye wese uvuga ngiki bisubiremo yarambeshe reba biramuseke yavuze izuba yewe naravuze ngo nibyo ndabwiye izuba ryarakaga oya ngo ryaryakwakiye mu mutwe wowe izuba ryarakaga imvura yari yaguye uriya muntu se buriya noneho njyewe ngiye gukunda umusiribateri na diva mfite mu nzu
kandi urimo urabona umuntu nago wari kujya kumwicaza he ugomba kumujyana mu cyumba basibateri n'abizo mu cyumba tuganire ubwire ikintu gahunda zimwe niho na niho mwari muna tuganire kuko uri amama nyine afite ikintu nyine yajyaga mu magara akambwiye se waciyara mu gasyata ugapakira amadisi ukazana uko gusa nabasanze mu cyumba gusa nje naye nemeye icyakwicisha bugufi bw'abagabo uko nabonaga nta kintu cyuna gusobanura nago wabyemera nawe bidi frank nawe ari wowe umugore wawe gusangana n'undi frank reka nkubwire nago wabyemera yuko ikigana ntabwo kiri bworoshye nta kuntu ushuga mami na isanga mu cyumba iri kumwe n'umutipe yarangiza mu ako uvuga vuga umugabo wawe nago ndaga tipe mani nge nawe nge ndumuzamu se nge nguvuge ngo ndaga tipe umutipe wawe uri umutare rwose umva Reka mbabwiye akagasuzuguro kabwatare n'iki cyamvura cyicaye mu gikura he kandi iyo tugeze mu gitanda bambwira ngo ngo sheringo ngo ngudukino dukingo ngo ngo dukingemerukane nawe ryari none ndashaka yuko none twongera tugasubirana ntabwo dusubirana dahiri arankunda sha bidi fura arankunda sha bidi dukuno dukunda namo Oya n'abantu bari kubireba hano. Ubu ni uburakari. N'abari kubireba. Kaba gafite akantu nako kuburakari. Biragaragara ko hari mu rukundo kabisa. Umujyana so wazishakiye wabo. Wabyumvise? Nabyo. Abari ya ningabaya kare. Ningabaya kaba bazaga. Uko baza guterura ibyo batazi. Ibyo batazi nabo byahere. Mhm. Beka twikomereze. Yenda mbere mu minota 9 tuze kuba tunasoje ikiganiro ariko jewe ndashaka kugira ngo mbabajira utuntu ikigaragara mwese buri mwese mufite amakosa jewe mwese mufite amakosa ariko nago ari kwemera amakosa kandi nge nayo abagore niko bamera niba pfa kwemera amakosa niyo wabakubita wabica ntabwo bajya bemera amakosa sankubise urutse namukanye arandi umubwanwa arabumaze arapfura nabibonye yarabumaze mbere yuko ariko wagiye ugendagaho araza kuguhabiza araza kuguhabiza arayiguhanda nesiyo turi kumwe ko mbanuje jya mu mwakunzi bamureke mvuge ni ukuvuga mbere yuko dusoza ikiganiro jya ndashaka kugira ngo tujye ku mwanzuro musabane imbabazi noneho ibyabatandukanyije birangire mutangire ubuzima bushya njye nibyo nifuza tutangire undi mwaka mushya tumeze neza noneho rema bwira uyu mugabo mbere y'abantu kandi ntunkoze soni bwira imbere y'abantu ibyo umusaba kugira ngo umuhe kondisiyo agenderaho urukundo rukomeze ejo muri cyane ariko ngo ngurishe moto ngo tujye kuryoshye oya ibyo byo yenda ntabwo biza nta wame nanjye nimba imbwa ndabwejura nk'akabwana aha ngaho rema niwe ikintu cya mbere ngiye nshaka imbere y'abantu n'abafana bacu komeza unyiteho nk'uko wanyitaga aha icyo nicyo umuhe amafaranga umahere unyishyure inzu unyambike nkomeze nk'uko nabikoraga nk'uko yabikoraga mbere hose reka twikomereze wari ukiri ko hari ntabwo nkuriganya ijambo hari icyo wari usigaje niba hari icyo wari usigaje washaka kumwisabira nifuza ko mukomeza rwose abafana banjye inshuti zanjye zongere zimenye yuko ubungubu nasubiranye ndashaka aha mu kiganiro bwa wundi wari ubabaye kabisa bya bindi byari umujinya muhane conditions umurongo mushya muzajya mugenderaho ibyo namubwiye abyubahiretse nk'uko n'ubundi byari byo ya ngira ubinsubiriyemo numve ko nazatatira uzajya nyishyurira inzu nu ibyo byo nabikoraga komeza unyambike ukomeze ungaburire nkomeze nke nk'uko n'ubundi wari usanzwe umeze izo ni inshingano ntuzacupire mbese sinzacupire uwo mwanda ntawe nshaka izo ni inshingano zanjye uko nanjye uko ugomba gupfuka mukansaba imbabazi umuntu w'umugabo nanjye uransaba imbabazi ariko njyewe urabizi n'ubundi mbere ngiye nawe umuntu w'umugabo arapfukama arapfukamira ansaba imbabazi n'ibyo yankoreye njya nkufate mu cyumba uri kumwe na shuga mami ako ibyo bintu uri kubyumva ibyo bintu si twabyirengagije kugira ngo twiyumve ibyo bintu twabyirengagije kugira ngo twiyumve none se ntabwo wamubabarira adapfukamye ariko uzi ko na Pamela hari ikiganiro twakoranye n'undi mukobwa nawe akapfukamisha umutipe baratubonye baradukubita sha ubu urumva aribyo ushaka nibyo ngewe nshaka imbere y'abafana banjye imbere y'inshuti zanjye imbere y'abantu bose apfukamira nsaba imbabazi nabo babibone kuko yarambabaje bitabaye
Non mi dite che non mi dite. Nakabari ro ni sawa. Eh ari ya moya. Eh ni sawa. Ni sawa re. Ni sawa. Ah bi para fresh. Inguni ni nguni wo zakaye. Allah. Ndende shwanya guri. None se kumva bikora neza kubera iki utamureka ntapfukame imbere mu. Arabikora kugira ngo nabafana babibone atari ibyo nihimbira. Ngirira imuye waraye. Reba rongera rakaye kandi. Manuka sasa bimbabazi wa mu. Niba umva kudashaka kunza kugira ngo umusozo w'ikiganiro. Igendere. Ndashaka mamira. Ndi fura ndingira. Cheri wanje ndamuzi sibyo? Akugira ngo mbe umugore sibyo? Wabikora da. Reka nemere sibyo. Nje ariko cheri nawe urakora imbabazi. Nawe warasoma. Je urabizi. Urabizi nabikubwiye no muri mbere y'igi. Nabikubwiye mbere y'igi. Warabikoze urabivu. Narabikoze ndabikubwiye. Sabe imbabazi. Hamaze hasi. Cheri gumfukame koko. Ko yagize birangiye biyunze kandi ni nabyo rwose nifuzaga mwabibonye ko Rehema ahora n'ibyishimo kandi ababariye Bemba imbere y'abantu bareba murabona ko urukundo ni rwose barije umanyu ndaragunda cyane karema mwabibonye ikiganiro ni lifestyle mwabibonye ibyishimo muri byose vidi nkaba ndariko ndagakoze ndabunze Bemba yo Bemba yo nawe gira icyo ubwira Musaz, umva. Yeah, we need to go. Bemba yeah. Nawe gira icyo ubwira Rehema kuri conditions zanyu uko mugiye kubana cyane wana kabisa nuko nawe yabivuze nuko twari twimereye sibyo bebe mbabarira uyu mwaka wa 2022 uwa mata n'ubuki kabisa durit wow mata n'ubuki wanaye aho tugomba kubyoha ijoro none ubana yanjye ntabwo ndi butaye muri kimisagara ntabwo ndaba muri kimisagara ariko cheri wacaci n'amacuka yanjye Ibyo murabivugira inyuma y'irido, murabivugira inyuma y'irido. Ariko bembura cyo. Bembura cyo. Dari mukumbuye n'ubuye mugore mwaka urushize namubona. Okay. Ngaho ni mushimire abafana banyu munababwire ko ko mutazongera gushwana. Dusoze ikiganiro twigende. Nayamanitse nje ibintu byo gura nshwana n'umugore wanjye. Bimeze nka za nkoko ziba zishondana zigira gute ariko sheri nawe ntuzongere kunca inyuma ngananye nsaba imbabazi njye nabikubwiye nabikoze mbishyira ku mugaragaro kugira ngo nawe ukuntu ushobora kwijisha kugira ngo nanjye nishime ukavuga sheri mbabara ntabwo nzongera kubikora sheri mbabara ntabwo bizongera ngabisubiremo nabikubwiye sheri mbabara ntabwo bizongera kukubabaza nsomana nayo wow
byagiye kiganiro n'agisoje na bindi bintu nongeraho mwabibonye ni Bemba ndetse na Rehema bari barashwanye bameze na ibarega gore wanje yambwa yaramujyanye muri yaga nzamukubita shaka rakagaho oya nuzaga kubita uzakihore birangiye umugore kubibona birangiye bamaze kwiyunga barasubiranye neza nariko zari koje kuki mutajya munshimira kandi ari jewe nakoze umuti ewa turagushimira cyane umva ndakugurira kamisingi kamwe oya namugabo ngicupa rimwe ngakugurira ngatunde wenda zimwe ndi nini yapana twatundi dutoya okay eh turadutoya ni nuza sheri niwe dukunda sibyo sheri okay guys ikiganiro nakagaruka umuvaga kuri mikoroni Vidi Frank na indi kumwe na Rehema ndetse na Bemba umwe mukunda kwita ngo ni motari imaze kubunga je wico nasabwaga ndagikoze imana ibahezagere Rehema mwakoze rwose namwakoze cyane turabakunda good